Umuntu nanjye nzo gukodesha. Ufite sangahe? Na 5. 5 yo muri Kigali wabona ya 5. Ufite se wenda se nk'ijana? Ase wangwanya basi nk'igihumbi. Gikora hari ikiransi cy'inkoko bari bakodesha, tugende nyikwereke. Mujye kujya mu nzu yanjye. Ako boss, urabona na komisiyo. Ni 1000 aramba. Inzu yawe harimo umuriro? N'amazi. Amabati yawe? Ni rimwe ryonyine ritava. None se ufite amabati angana? You get it? Amabati 5. If you don't get it, forget about it. Ajyamo Afungutse umuriro? n'igice. Wapi? Si inzu ko ni inzu ingana, inzu 1000 se cyangwa 500 ni imifuka myiza uzajya usasamo. Dore inzu ni iyi ngiyi bana. Yinjiremo. Nambwira infect zawe ariko ndakeka nta ngaruka n'imwe ifite kuko amazi, umuriro You get it? Usibye inzoka imwe yatunaniye kuyica, naho nta kindi. Nuko bimeze da. Hanyuma inzoka yatunaniye kuyica iri mu cyumba bararamo. Injiramo, injiramo, wowe upfa gutindamo, upfa kudatindamo. Ntabwo ninjiramo. Ikigo iri kumeze si inzu y'1000 se kuko unyinjizamo se kandi ariyo ugiye kuyikodesha. Nta kuntu wakwinjiramo none ujya kuza imbuga tukajya kureba tukayica. Ugeze muje inyuma wowe ugiye kwiga ntabwo iryana abantu, upfa kujya uteka mugasangira. Umva nyine, uretse kwinjira, iyo winjiramo ukazana ibyo kugira ubwoba iragucira mu maso, uraza urasohoka wahindutse. Injira, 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 inzu yaba yawe. Wowe urasinze irihindura, ujya yihinduranya akigisha. Injira manje, ni inzu ntabwo iri ni cyane, ipima metero 20. Nindamuka mfuye? Ntabwo gushyingura nyina sopfa bana pesa bashe. Hano muri Kigali inzu ya macari izindi guhera kuri 200 uzamura 1000 kandi. None se ntabwo? Ntabwo upfa yewe, bashyizemo udusaha dutatu injira. Okay, kanze mbere tugiye kwa 1, 2, 3 tutatwinjirana. Twagiye 1, 2, 3 tutatwinjirana. None se beto? Inzu yawe ngiyo wowe, icyumba inzoka irimo ni kiriya. Injira, injira, injira wowe ugiye. None se bose? Injira abantu. Yakoze kuri telefone. None se bose? Turandika tunywere inzoga abantu. Handi kwa tugende nyine. Genda, genda. Bose umenya tangiye. Ibyo byose wabibonye? Nabibonye fungura. You get it? If you don't get it, forget about it. Wowe nzi cyane. Icyo nabaye? Cyoba cyoba yo gusasa ahubwo. Kitigeze inama yawe shaho hose. Nyine ubumara bwakwirakwiye mu nzu hose, ubu ngubu nanze kwinjiramo. Byo nakuritse kugira ngo winjiremo nyine. Wowe nuhinduka nujya kumera nkayo nyine nawe nuhinduka. Inzu yanjye utazayanga. Ahubwo zitaguma amazi amezi menshi. None se ndapfa? Ariko reka mushake indi ndayiza kuko ntazi. Mu gihe nawe wahindutse. Ndapfa? Injira mujye kwigushakira wowe. Ndapfa? Na urapfa ni iminsi 3 yonyine ujye gushakira ndayiza kuko Bro. wenda kumanyura nukomeza kunkoraho.